umunsi wawe uteye gute muri ibihe byaguma mu rugo buri mwanya natubwira ishyari niki kuri wowe ishyari niki kuri wowe mu gihe ishyari niki kuri wowe ngiye ishyari nabasobanuriye nababwira narabaho urugero pe ko umuntu niyo twatumvikana nkabona ari success yagezeho ndamubwira ati congratulations kabisa niyo tuvugana ariko ndiko ko abo bibwira n'undi baba inshuti close to uwo muntu uyu baragenda bakamubwira always be yourself except for people who don't expect no always be yourself and the people who don't expect for who you are fuck them and always have a good jealous so uko kangana kose ariko karagishaka cyatuburisi ese muravuga ibiki Vidi Frank bite byawe ishyari ni ishyano ya ishyari ni ribipe urimo na waguze badge ishyari ni ishyano ya ishyari ni ribipe buri muntu agira tubwira kujya muri community bisaba iki community yiki community ya LGBT none se community ya LGBT wayinjira mutari mu LGBT ugomba kuba mu LGBT kugira winjire muri LGBT nese wakwinjiramo hari abantu navuzeho kare hari abantu bashaka kujyamo kugira ngo babone kwa kuba songa aba LGBT ari abakire ugasanga bashaka kwinjiramo kugira ngo bajye bakura ibyinyo yes aba LGBT pe nabakire ko ntanga ari bose ako most of them ni nka 10% y'aba LGBT babakene 9% nawe nakunda luxury life luxury stuff luxury shoes luxury cloth nibo bantu bakunda luxury traveling bakunda ibintu byiza ngabo nibo bari ahantu heza nibo bari kunywa neza nibo baba ahantu heza of course homosexual nose ko nta mwana baturiza nta mwana turiza ariko nawe ndikuvuga gutya mu bijyemo mu gihe gukurikiramo amafaranga niko muzagenda mukabatera ibirwara bidakira ndayibutsa umuntu uri mu LGBT hano cyangwa ufite izo feelings igihe cyose n'ujye kora imibonano mpuzabitsina yawe yaba yimbere muri MTN yawe inyuma muri MTN aho muzakora imibonano hose mugomba kuri imibonano ikingiye otherwise uzagenda urware HIV nakazi kanyu mujye muri gukora imibonano ikingiye ukoreshe prudence mukoresha agakingirizo otherwise muzarwara ibirwara bidakira nahantu hataba sida muri inyuma ibamo n'imbere ibamo no mukanwa hose ushobora kuyandura watamira iyo nuza iyo banana ushobora kuyandura wayishyira inyuma wayishyira imbere hose batazakubeshya ngo reka tujye twikorera inyuma n'ubundi ngo imbere niho bandura imibonano mpuzabitsina ngo niho bandurira agakoko gatera sida nginyuma naye hari kanje nabe educatinga nawe twatwaje hano kurya show hose ushobora kwandura agakoko gatera sida ndakangura mwese aba LGBT muri hano waba winjira mwese mujye mwambara condom mwambare prudence mwibuke kwikingira niba ufite partner wawe mujye mwikingiza nyuma yagaze otherwise uzarwa ibyo bidakira bandi mwarya nagasho uzakugeraho numwe kwijana kwa muganga reka nge mbabwira amabwiza ukuri sidirari kandi iri hose yaba imbere yaba inyuma y'umukanwa hose ushobora kwihandurira nishana kutambara izo ndwara ukarwara ibindi birwara mukomeze mugure badge guys mukomeze mugure badge se muhungura umwana okay wanasomere hano hejuru okay nigeze hano ngene nsoma comment zanyu kugira ngo nje kugenda menya aho dukirira mbwira kujya muri community bisaba iki nagusobanuriye ishyari ni igihe umuturanyi ateka inyama hanyuma undi akagenda ko akoma gatoki ku kandi iryo ni ishyari rwose mu bireke nanga ari byiza ninde uri hano urwaye sida ntabwo tubizi ko sida sitagaragara ku jisho ishyari ryiza no guharanira aho mugenzi wawe ageze nawe wifuza kugira ku kirenge muke urakoze cyane flower gege usemungura umwana mwiza pe wowe niba ari uko wavutse nta kibazo ariko ntiwirengagize ko hari abana benshi bari kwinjira mu butinganyi atari uko bavutse ahubwo abo ujye ubahanura nkuzi nk'umunyakuri ari byo maze kuvuga ubu nonaha gege ntabwo nasomye ibintu byawe ariko mbibaza kubisuzugaho nona ariko kumva ko nko muri soma kuma nigaso ndabivuze ati habo mwebwe b'urubyiruko muri kubyinjiramo ko muri gushaka amaramuko yes barahari ntibabura sinakwanga kwemera ko badahari barahari ngenza aba straight bafite n'aba girlfriend bari aba straight pe atari kwandi kuvuga ngo nabantu baba bisexual bavuga ati ngewe n'ubu ufite amafaranga ndagukoma kabisa ndayifite ndende ingana nk'iri cupa mu burebure uko wazi ngo abantu bagawundi dukunda ngo dukunda nini cyane hari abantu bakunda nini
Didahise ngo big heavy ngo bakunda big heavy none ukavuga ngo mbese nkingana nka kano gacupa ngo k'amazi hari aba straight baba zifite rero zingana nkano gacupa k'amazi hari abantu baba zifite bayigukiramo kugira ngo urimo kubyara se nk'ubu haranira iki kugira ngo umere nkaho uri bagushyiramo nkaho inu zingana nkaho umuntu agiye kubyara ko kugenda ari umwe no kuri kwimana umva aba straight rero kwa kwikundira udufaranga akabyinjiramo kubera ni nk'aho twakwita abapfubuzi akaba atigiye gucura gupfubura umugore nkapfubura umugabo nkapfubura umukobwa nkapfubura umusore abo ngabo barahari sabo bakuze gusa n'urubyiruko rushobora kurira kwa ngo Eric se munga bayubuzima burya na gutya ngo reka nanjye mbugiye ngo reka mbyishe hari abantu bajya banyandikira nkakiringa ubuzima bwabayeho ngo nazo dushaka kubamo bro niba atari ko wavutse ukashaka kujyamo kwera amaramuko no kugira ngo umenye uko wabona amafaranga uzakuramo ibirwara bidakira nakazi ka I want you akazi no murwara za HIV akobera abantu bagenda babeshyira umuntu abantu byo ntabwo byemera ngabantu bagenda bambaye pampex sindabyumva sindabona umuntu yambaye kandi nzi abantu benshi bagegegegege gore no ku cyumweru batari basaje babishaziyemo bavutse gutyo bakaba basaje nta numwe wambara pampex so byose no kubeshya nta muntu wambara pampex rwose ngo ikinyama kivaye mu kigenda gikururuka inyuma byose no kubeshya na pampex abantu babahungu abageye bambara nonsense dukomeze hoya sinkunda abagabo bagenzi banjye Vidi Frank ngo sinkunda abagabo bagenzi banjye tubaresi we tubaresi se nibiki mana none ishyari bivuze kuroga je naryo ni ishyari aketse amima thank you ishyari ni igihe umuntu abona ukoze ikintu kimufitiye akamaro yaragishaka nawe agahita kugira ishyari vuga ati luxury luxury kabisa Eric Vidi Frank Eric harimo abo ndimo gusubiza barimo kumbwira ngo tuzaryamana yego komano umushaka kuryamana na Vidi Frank sendago bazibeshye bagiye mutunyi wa dupano yego ko abagore urabapfubya kuko yego ko sibyo ishyari ririca iyo utarebye neza yazi kadastro mu Rwanda se nihe ko nshaka kujoininga nagendeye ku bukiri Kevin 27 ayuge urumwe muri bo cyangwa nwangu urumwe muri abo umugabo Fisite sese muhuriya mukobwa kapitene w'ikipe y'igihugu bavuze muraziranye nango munsi ni nubwa mbere nari mubonye ako ngiwe nanga ariko ari we wenyine mvuze cyangwa mvugiye ngiye sanga mvugira n'abantu bose simuzi sidana mwakira sindana nareba yuzaniye muyiwe ngo ngiye kumushaka nayibonye gutya ariko kuko uriya Munyakazi dati yashatse kuvuga LGBT yose muri rusange so have to guhaguruka nkange mu human activist nkagira icyo mbivugaho you know bayishyira imbere bateye inki anyways be yourself and okay twasomye waba winjira Karake arabaje ngo waba winjira cyangwa winjirwa hahiye koko urabaza ngo waninjira cyangwa ninjirwa uzazume nibwo uzamenya niba ninjira cyangwa atinjirwa kuko ibyo nibanga ryo mu buriri n'imihu yako ninjirwa cyane ninjira birakumarira iki kwenda tuze no kuzakorana ntukabiza bibazo by'abana igora tubabwiza ukuri baje se niki baje nino luxury everything Christ education iri hano yubawe cyane Sadate sinongere gusubiramo ngo hamagaye gatatu braza indi ngo murakoze cyane twamubwira DJ Brian amakuru yo nabonye ngo warwaye mwana wa mama nisere ko wakize DJ Brian ase DJ Brian iyo bicara uwo Munyakazi Sadate niba umuzi uwo sempre individu agasebya LGBT uraho mu Rwanda ntuveyo ngo ugire icyo ubivugaho DJ Brian koko ubu mari iki koko utaveyo ngo abantu nk'abo ngabo batangiye kuzana discrimination iziza abantu ko bavutse ivangura gushishikariza abanyarwanda kwanga abandi bantu no gusebanya nk'ibyo byose n'ibintu Munyakazi ashinzwe ubukano kanyu tugomba kwicara tukabyamagana DJ Brian ugomba kumfasha nkunda kubona uri mu binyamakuru bitandukanye umfashe twamagana soka n'agatebo Munyakazi Sadate tumwakiriza umuriro asubire iyo hirya yajya umesa amajezi ya Rayon Sport yasubira kuba muri Rayon Sport yasubira he ariko turamwamaganye turamwamaganye soka n'agatebo niyongere nzamuza mu manukije niko nkora ariko kukumbura DJ Brian nakumbuye tu ndagukunda nanjye love you too urasa neza thank you nari ngukumbuye nari ngukumbuye buri wese n'icyo akunda urakoze cyane
Good jealousy ni ukwishimira your friend ahageze ahubwo ukanatenga your friends kumukurikiza ya Semuhungu azira bamwinjire da jibabwira ya kandi mujye muba abantu agahenge bakunda bo bashaka. Urakoze cyane DJ Brian. Bajye baha abantu agahenge bakunda bo bashaka. That's true. Wowe se ukunda yihe Semuhungu? Inkundi nkibi we are proud. Yes, we are proud. Kabisa. Tell them DJ Brian, we are so proud. That's why naje kuri live 50 drapo nkavugira LGBT nkamagano Sadate nkamusubiza yavuye nkazana ibyasara byose nkabivugaho nkazana amadaro nkabati no Sadate turamwamaganye uwo mugore turamwamaganye n'ubutawo mugore wicara nkuri ku kiriri cyangwa maze kwibara kwicara gutya turamwamaganye uwo mugore twamwamaganye kare gusuka n'agatebo big hayewe Erika makuru ni kuri yaho nibereye wa mugabo ngo ni Sadate game yayitangiza mani ni gore hey nababwiye ashobora kuba ari we ariko ngewe ninshaka makunza yamenya kuko ngewe mu rugendo ngewe nakubona cyaho kumenya uziko mba nicaye hano nkamenya ibintu byose nashaka gukurikira nkabinye byose nshaka kuba best friend wawe ngashaka no kumenya ahantu hose abashitu za close abakinyi batozaga baki nawe mwandi ya byose bakabimbira kandi bantu nkari babikira nangwa ngo inkuru nayikuye ha ubu nshatse namenya ahantu avuka byose nuzi yewe how do we wait will see nibyo yakoze mu mashuri muri yize high school he hose cyane nkabimenya njewe wait for it azakomeza rebe inkumburwa Samson nagarutse yakose Samson nziko kuri umufana wa Rayon Sport kandi nkwemera nk'umuntu w'umukabisa wiyubaye Samson kandi nziko kuzi ibintu bya Rayon Sport Sadate yarabagejeje kuki nk'abafana bakomeye muri Rayon Sport Samson ndabizi kuri umufana wa Rayon Sport urakomeye pe umwana wacu Nyanza Samson niko nkawe yirege Sadate tuve ku by'amaranga mutima wenda tuvuye ne ugiki tuve no kuri discrimination yiwe nibi warubonye iriya kipe yataramaze kuyiroha tubwira uko byumva nawe ibintu igitekerezo cyawe ni inyamirwa Samson ngo good just no kwishimira friend akahunga nagize erega good heart is enough okay tukomeze buri ese bari kubikorera nawe washyira umuntu ujya mu mukino kuko byamucanze no kurahura ni umuntu ujya mu mukino kuko byamucanze no kurahura n'ikibazo nibyo maze gusobanana na DJ Brian arabivuze ubwo abantu mweshaka kujya muri LGBT nakazi kanyu namubonye Diane ubakwa ngaho sempre individu no kugira ishyari hantu ku cyumwe uramaze no kuryama n'umukobwa wumvise bimeze gute byari bimeze neza ariko ntabwo biruta kuryama n'umuhungu yo no kuri swaga zawe Eric thank you ndahari vip power ngaho so bite iseseme ingindi nawe ubwawe nawe uteseseme guys nimukajye muza hano muri kutanya gutukana hano tatanya kuboroka mwatanye muri abantu 400 ubu ngo ndaza kubaboroka nimba nafashe umwanya wanye nkaza kubaganiza kuri no topic kandi n'abandi muntu bari kwiganiraho mukaza gutukana ndaza kubiborokera ahubwo bemezi igikwe cya LGBT ya ese ubwo n'ubwa mbere abonye ese muri n'abanyarwanda bamaze ese ubundi hauze abanyarwanda ko bamaze gukora ubukwe mu b'abanyarwanda ni benshi pe hari n'ababikoze bari mu Rwanda bafyaka bande bose n'ababana b'abahungu ba Trust Daniel bo bande bose bagiye bashaka abahungu bagenzi babo si bari hano muri Amerika si bashakanye ura Trust Daniel Foundation si his gay ari proud ari open list yashakanye na wa mwana witwa Marinde w'umuhungu bari hano muri Amerika si abanyarwanda se none se ko ari kuhimbira kuri bari abana bari abakobwa bafite ubwene gihugu bwa Amerika bakajya n'ubwo u Rwanda bafite dual citizenship noneho ko atari kuvuga bari bafite ubwo mu Rwanda bari mu Rwanda ariko Sadamba bara winera umujinya Sadata arahinda guhinda se gusa sinkamumenye Brian nakamumenye Sadate we ni ibiki gahinda gusa yo ngo kwivanga mu bitamureba yigoraye kwivanga mu bitamureba Sadate nagaswe eka mumubwire pe Sadate nzamumena umuceri we ibyo yakoreraga mu nzove n'umuntu wa score njewe let's tonde bazazime zose uzarebe nzazishaka Sadate sinkubwibwiriye hano ngo ibintu urimo ushake ubivemo uzarogreta singaho nicari uzarogreta neza gushyira ibyawe hanze ye niko nkora ngiye komeza Semungu impamvu nakubajije ngo muziranye
muraziranye kabisa, uri umuntu uri mu bantu nubaha, uziranye n'abakobwa beza pe, wubahwe kabisa. Thank you, nari natwitswe. DJ Brianna turamushaka muzane n'ukuri, niba hari namuzana, niba bishaka namuzana. Ndashimira ibyamamare byose biri hano, ndavuze amazina ndi kwibona hariko bitari kuvuga. Much love, ndakubabona mu mwibereye mucecetse ndi kubasuhuza mwese, namuvuga amazina ibyamamare mwese muri hano ndabasuhuje. Much love abahanzi, aba public figure, aba model, aba blogger, much love. No kuri Sadate ubu yabuze ibindi bibangamye aho giraho ku buryo yita ku bakundana niwe ibye byaramunaniye yakihanganya. Urakoze cyane ko byitwa ngo numukire yarayoboraga se, nazane ayo mafaranga yibye muri Rayon Sport, afashe n'ababaye bari muri Guma mu Rugo, akora igikorwa cyiza, akire n'icyavugiraho. Abwete yaguriye kontineri y'abantu babaye kawunga, umuceri, ibishyimbo, n'amashaza, ibintu nk'ibyo, bitoki, birayi. Agenda afasha abafana ba Rayon Sport wahangahana, uko nangwa niba warafana warayoboraga ikipe wakundaga, nduvanga abafana bawo n'ubundi nabo warabakundaga. So niba warakundaga bafashe, harimo binanga bose, ariko ibintu byose bimeze neza, genda ubafashe ugira icyo ubafashe, ariko rero kuvuga ushora umunwa gusa, you know. Eric nzaguha amakuru ye mu Nzove n'umuntu ukora umuti Skol vuba, kamwandike nze kwibutsa muri inbox. Sadatu bakamakuru y'abagengeye kuyabona, ngiye ariko amakunda yabona, kandi iyo bishatse ni imyona atari kuyabona vuba vanshiramwe amafaranga, niko nkora kusoda nyine ikenewe kugira ngo inkuru yibonere ku gihe. Uyu muntu bivuze yitwa Indigo ibire kitandika Indigo akadomo 2023 IG. Murabyumvisha amakuru hano, nangiye kuyabona n'umuntu bakoranaga muri Skol mu Nzove. Hold on, nje nababwiye, ariko ngiye nshaka amakuru nyakura mu bantu ba hafi, babo bantu babazi kandi baza muri fake account kuryo batana bavuga. Kandi uyu muntu witwa Indigo nawe nzamuvuga nyama amakuru nkakoraho uburugendo shuri, nkasanga n'undamayandi nkayo, ntundi nkamayandi nkayo, kandi ngiye ndi gukora investigation, nango mvuge amakuru mfite. Ngenda nsaba amakuru, nkaca mu migana, nkaca hehe bakaba amakuru nkayabuza na yayandi, nkagenda nyabika nyakusanya, ndazijya nkabishyira hanze, ariko niko nkora. Ubu tuvugana Sadate ari kunywa igikoma na kimwe, ngiye hazagira unshingaho nzamubaza niba ndi gukundana na nyino, zababaze Drata. Ewana nacyo bisa, ewana nacyo kabisa. Inkumurwa Samso aravuze ati Sadate nacyo kabisa, ngo 0%, 0%. Nubango nta kintu kizima yabagejejeho, mbese yari ngwiza murongo nuko azana hari yazanye kije bajimi Gatete, batanya kujya bakoresha n'ibintu by'amarozi muri Rayon Sport. Ahubwo yarageze urumva, ariko urumva aravuga ibintu by'Imana karica n'ibiki n'ibyisugama na Gomora, kandi nawe ubwabo bajyaga mu mapfumu kugira ngo bareke Rayon Sport yatsinda, kandi akavuga iby'Imana, ariko Imana akasakumira. We n'abajimi hari n'ijimi Gatete ninde wabo ndi bayarazanye, atanya kuyigurisha icamo ibice bibi tu, nagende rwose turamwamaganye. TJ3 aguze badge, thank you TJ3. Brian koko wari ufite kare kose, Brian warakize. Brian banza yarakize kwa shora kwandika, Imana ishimwe. Eric humura nzaguha amakuru ye yose yo mu Nzove n'umuntu wo muri Skol vuba ha brother. Yes, thank you. No kuri Eric utuma benshi bashaka kwiyakira, nabo rero biyakire, kandi mbona abasebanya ari bo bametuye bizubaza gusa bitari gusebanya. Bagiye bavayo bagire biyakire. Bura basanga ngenda kubibabwira, wasanga ejo bundi nuza muzabona akaminza utakaba mu kabati. Uriya mugabo uretse muzamureba. Nabonye n'izindi sutwa zishyanuka ngo bamburwe ubwene gihugu, mwanjajwamwe. Ubu murabona nimugira n'abakunda, mubonye abikundaniye mutangiye gushya mushotori, hazagire unjazwaho nzamubwira neza, uzababwira yaratuvangiye wahora niki. Urumva abaterankunga, uyu Samson ari mu bantu b'abaterankunga bakomeye ba Rayon Sport, yaragiye abafasha, yagiye atanga amafaranga umusanzu muri Rayon Sport kugira ngo ikipe ibone ibikoresho igira, ariko
urumva ko ari ubwiwe ari kubyivugira ati nta kintu kizima yabagejeho. Ese ko mutagura badge mukomeze mugure badge JMJire bye badge mugure badge dukomeze harashya. Kanze turajya kuri topic ya kane. Suko Sadati yatugejeje kuri byinshi inzangano n'amatiku ngamwumva ibyo yabagejeje ngo ni inzangano n'amatiku. Dago. Thank you. Homophobia is a bad things. We shouldn't adopt to it. Mwabantu mwe urukundo ni gatozi babareke mube uko mushaka Eric. Kabisa ubire urabo homophobe afite tugomba kubimukuramo, otherwise azabuvanwamo na depression. Ngiyeyo nakwibwirirwa na depression, ariko ngiyewe nashobora nshaka kuzamena umukire hanze kandi bizamubabaza. Nashaka yicara hasi ariko ibintu arimo, otherwise birabyo kubwejabura kuri Twitter ngo ngafite uburenganzira bwo kuvuga ibyo ashaka, natwe afite uburenganzira bwo kuvuga ibyo dushaka kandi twinjira tukajya deep. So ubwo rero azashinyiriza abaga yifashe ni tukomeza kujya deep jotoshie. Queen Diane BTG on top ya kugwa mu mata nk'isazi urabizi Eric. Niko byagenze. Uriya yaguye mu mata nk'isazi kabisa. Yaguye mu mata nk'isazi uriya muhungu. Jihad ntiyatuvugira ubuwe atumariye iki? Mwayakoze. Jihad na ishaka zaza bivuga nawe ku munwa wese ko mwizeye umuhungu wanjye Jihad. Sadati yakandagiye umunyezamu arahego. Sadati banza yaragumiwa. Etse muraza muzumva bya Sadati ejo kandi wowe tubangamiwe na kundani urakoze cyane. Reba Sadati we tumye mushyuha umutwe uzi ko igihugu gihagurutse mwaburi cyo muvuga. Nongwe rugamba kremu gavuze iki kuvuga ubusa gusa. DJ Brian ameze gute Eric please ara ngo DJ Brian muzane please. DJ Brian niba afite icyo ashaka kuza kubabwira rwose yaza nta kibazo. Hari ikibazo se DJ Brian? Niba if you feel like you want to come to join us on a live stream, you can come and join us. Maze bakabura gufasha babaye bari mu muhanda uri to I know babwira uri mu bitamureba. Igihugu ni kitaye ku bakundana, kitaye ku cyorezo abantu nka Sadati nibo batuma covid itarangira. Urakoze cyane Sadati, uri kuvuga ubutumwa bwawe hano, nicara yumve buno butumwa nawe, ariko akawunga warakimanye. Shaka mwenye nagiye mfasha abantu, cyese gufasha abantu atari tangazo muzu bikireho hano. Nagiye mfasha abakiyanshowe na maze kohereza abantu bageze muri 20. Sinajya bamuvuye ngo nafashishije nawe cyane aborije ya mirenge wanaboreje 200-250-10 binga. Burya makinyu utanganye umutima mwiza abahagije, ntahe ngoma gutanga ya mirenge. Ngiye mu mwese uzasa kubangamira LGBT Rwandan community, nzakubwira nkumanike ngushimire na shumikasiyo na shumi. Ibyo mwe twicaye hano tubisezeraneho nkuko nkuse shangaje ni nona tarazimye ntanga kivugwa ni muri shaje. Turakubwira tukakumanukira. Ejo bundi ni Pride, LGBT Pride mu Rwanda. Tuzareba Sadati, none Sadati azagende kwigaragambya mu muhanda. Azaje kwigaragambya mu muhanda yambara ubusavuye turabyamagana. Sadati azaje kwigaragambya turebe. Muri byawe izageje bundi ngwina mwiheresho. Kadija nsho yihe gura soda nanjye nzagura afatika. I don't want to thank you kuba wangori ira fraya bebe na bebe no kuri mane guhumugisha brother. Eriki ibintu bya Bible bahorana birarambiranye. Bible nanjye ndayemera pe. Bible nayemera, ariko ibyo kuvuga ngo Sodoma na Gomora nta numwe wari uri muri mwebwe. None ko mutari muri yo ari ibintu twumva muri Bibiliya nyine byanditse, nta numwe wari uri. Sodoma na Gomora wari uri yo muri mwebwe ninde? Igisekuruzo cyanyu uwari uri mu gisekuruzo cyanyu uko na numwe mu myaka 100 cyangwa 200 ishize wari uri ukiriho kuri isi mushingira kuki? Uwavukiye Sodoma na Gomora muri mwebwe ninde? Wabihunza akabati ngiye Imana yarandetse uko atari byo nakoraga ndarokoka dore none ndaravutse. Désolé ko mbona po ikomere nabira uri kwisika ikeboko nirangi. Buri muntu afite gahunda washaka, nakunda umuhungu nakunda umukobwa nawe bireba urukundo rukogere. Emye nyawe wokunda ewo wakunda wose kabisa. Eric Sadati yahoze hano azavuga ibya Sodoma muri comment. Bazamutwareyo. Ha Eric bambwirire uti bagende basanze bavugana.
abaturage ibibazo bihari ni byinshi biriya nanga ari ikibazo ni sex orientation kandi ni uburenganzira bwa muntu ya buri muntu afite uburenganzira bwo kugira uburenganzira kuri sexuality orientation y'umuntu buri muntu afite uburenganzira ku giti cye bwo kugira uburenganzira kuri sexuality orientation yiwe hapana ngo uraza kumbwira ngo eri ugomba kwambara gutyo ugomba kubaho gutyo ugomba gukundana n'uyu niki no I love you thank you Gakuba Diana mukomeze mugure badge ntabwo uyu munsi mwaguze badge yadusenyeye ikipe uriya muginga none ari mu busutwa ngaho mwumve ese yo ji uri nije uri kumwe ese se muhuriya mukobwa bavuga wasezeranye n'uriya kapiteni w'u Rwanda niwe azwi mu bikina wakina basket cyangwa mbwira shakina basket ariko Simos Tembeya sikwamo nyinyikamo swera nyaza cumita kubona komba mavya oya nanga Dinezo rubivuze ariko Dinezo nuko joining live ngo Tembeya swikamo nyinyakamo swera nyaza ari kumana cumita kumanura ishyano wa muhungu sinjya mumenye Sadate Sadate tumye isukari zamuka baramukubita ngaho mufashe dore nakagize se mungu wacu love is love nimba bishimye babareke burya Eric LGBT mu Rwanda izaba rya banza arimo bona kwezi kuri kurangira LGBT ni full L standing for lesbian, G standing for gay, B standing for bisexual, T standing for transgender. Eric wamfashije se nanjye ko nakawunga nangizeho abahaza akawunga nakwifite ushaka ibiro bingahe bya kawunga ariko si ubundi Sadate yafashwe n'ibiki koko ndagaswe mumumbarize umuceje bitirize yake uriya byaramucanze aretse ibyo mupira none aje mu bya LGBT so ibyitare tubivuye tujye kuri topic ya kane. Okay, tugiye kuganira topic ya kane. Umunsi wawe ubuteye gute muri ibi bihe byaguma mu rugo buri muntu agiye kutubwira ukuntu umunsi we ubuteye nanjye ndabasangiza uko ibintu mba mbitekeza uburyo ukuntu muri no guma mu rugo ibintu mwari mukwiye gukora n'ibyo mwari mukwiye gufasha abavyeyi. Buri umuntu uri mu Rwanda ne watubwira cyangwa uri mu gihugu babagumisha mu rugo mutubwire uko umunsi wanyu iyo waguma mu rugo ubuteye mu gitondo byukomeza ute ni mugoroba bigenda gute. DJ Brian abantu bagushaka hano live niba ushaka kuza live wambwira nkakuzana shaka 10 basi Eric 10 shaka 10 iki biro byo byakamwe 10 so kunyandikira ni box nta kibazo mine amazina yawe nyakuri na nimero ya telefone biro 10 byakamwe tukugurira. Okay, so umunsi wawe ubuteye gute muri ibihe byaguma mu rugo. So uri muntu atubwira ukuntu uyu munsi umunsi w'umezi ngiyewe warakanyemereye kawunga abanyeshyi bo mu Rwanda bakuneranya esi ni Kevin wa ondi hi Kevin uri Kevin uhe mbwira nahita menya imbari wowe 192 imbari 94 Kevin 94 wo kuri Twitter is it you barambwiye ngo uri fake account ngo nako nabufunguye account muri July imbari tari John ngo bura n'undi muntu utari wowe kandi abandi nagiye mbahereza wowe ariko nyine sinzi uko byagize bakumbwiyeho ibindi bintu kibazo riga abantu urumva kuri Twitter unashaka kugira account nk'eshanu ufite nk'iyawe ya nyakuri narakohereje ukaza no muri fake account nkakohereza ubwo usabe amafaranga najye nyabona sinayabona pe. Okay, mugende mutu urumva ko nkwibuka ari Kevin 92 hano yitwa Kevin 20718 kuri Instagram ni Kevin by 92 by 94 agomba ko nkwibuka nibaze mu bantu magana ngaye bari hano ariko nkakore organizing ngewe nawe njya sijya nsura Amerika cyane nso kandi nyituyemo se mfata mu mutwe cyane bagundanyije nyine abantu babungira ngo fake account ngo buri account waje mu ya original nuko rero biranyorera guhereza abantu nsko ko ari kana gukoresha na account ni nkamenya ngo mereje runaka kuko abantu murabajyaho bakatubeshya so kandi nta mfuko afite amafaranga yo gutera inyoni. Anyway, twakomeje muri munagenda natubwire umunsi wawe uteye gute muri ibihe byaguma mu rugo mugenda mutubwire. Nitwa Pacifique Munyaneza Eric. Okay, sura ya nayo mwandikira bigire otherwise uratuma abantu bose bagenda baba ngo tuwandike tubashyire kuri usange list by list nyandikira inbox. Okay, ni okay ngo
eh eh ibintu ni hatari tumeze nabi gusa bizagenda biza no kubyuka witegura kuryama. Okay, ni kubyuka witegura kuryama. Undi ngo no witwa Nathan no gusana gusa niko munsi nijoro biba bimeze bwana. Egoko umunsi wanjye imfura baboti umunsi wanjye ni muri guma mu rugo aho mba hano ghetto ndabyuka nkoga mu maso nk'iborosa nagakina amakarita nakarya nakoga nakaryama. This my day. Okay, ubu turi mu mwivanga rusange turyoshanya n'abasheri babandi ngayo nguko nuko tubayo. Yeah, oh my god, nese abasheri banyu bemeye kuva muri state imwe ngo muri state imwe kuva muri district imwe bajya mu yindi district. Eriken nanjye do you remember ibyo nawe wanyemerera ko se imfura baba wonkora mideni buri munsi ndakohereza sinjya nkuva mideni hako imfura baba gute washyashya nawe. Eriken nitwa Pacifique Munyaneza. Okay, na byanyandikira inbox. Yego ubu nibwo nkijya kuri social network zose ndi mushya. Shawe social network zose uyu mushya sha sinya nkumenye. Okay, zo kunyeza amafoto yawe Kevin inbox n'amazina yawe nyakuri ubwo ngo turebe. Okay, so Erika ko kagofero ni bo, thank you. Santiana 79 ati umezana DJ Brand live. Nize kibazo DJ Brand katashaka kuza. Ngiyewe mba niriwe mu rugo nyine niryame pe. Oninde ni mugisha gel 250. LGBT mujye mubyi hamanira niba ariko Imana yabaremye mureke gukwirakwiza ibibangamiro byaro rwacu. Urugwa rw'arunywa rubangamiye gutera rugamba Clement. Niba umwana wayavutse ari umugey cyangwa azaba we n'ubundi nango wakorosora wabyuka nango wakorosora wabyukaga n'ubundi aba yabyutse. So icara ngaho wa mugabo we uyishinyirize rero kwishungereza ngo bari kwanduza urwa byaro rwanyu warwanije gute. Waba uri mu straight 100% bakaganduza umwana wawe gute. Tubwire ndimureka kugira nge nayibarije ibibazo Sadati namaze se abyaye umutinganya ari kuvuga gutyo yamujugunya cyangwa mwana avutsa ari umugey yamujugunya. Ese abakiriyo muri sport ko harimo abagey katabirukanye ko cyafije guhimbira kuri abo ukibazo kariba ngo tukomeze kubyuka byo kiragwira saa 4 kubyuka saa 9 kurya then social media dinner saa 4 saa start sleep kuryama kubyuka kureba movie no kurya tu. Umunsi wanjye ndabyuka noga yari ya David na Oxel 2020 na Pacific 395 at umunsi wanjye ndabyuka na gatwika na kanywa akalike ubundi nkaryama. Eric ndakwemera, thank you. My day ndabyuka nko bitabuduro. My day ndabyuka nakabyuka nakongera nakabyuka nkafata urugendo rurerure rujya muri salo. Murakoze Eric bana ziradushiranye Yesu zibana zagushiranye uze kutwandikira turakugurira andi mayinite. Eric ndakwemera urabizi, thank you broke gerageza unde. Eric ndakwemera urabizi gusa maze igenda broke gerageza ndi block gerageza undemere. Okay, nyandikira inbox. Mana ariko uyu munsi nari mfite n'icyana cyangwiriyemo ariko nagiye kugagaza mana icyo nzi cyo nta mutima mubi ugira. Thank you Boskani wite Boskani. No kubyuka nkirira umushyushyo uwo ni Eminya 2020. No kubyuka nkirira umushyushyo ubundi nkajya guhiga inkuru papa. Eric wazana DJ Brian nango ariko hano ni abari hano akabyemera turamuza. Ese Eric kuribuka ko mba muri Momo? Ndabyibuka. Eric I love you, thank you Linda salam. No kubyuka turya tukanywa bia turongorana n'aba boyfriend bacu ubundi tukongera tukaryama tukongera tukarongorana. Iguko Shakuru ati nguma mu rugo ituma dutera utunyamerika twinshi. Uwase Belize. Okay, so narababaje ibibazo. What if you know like on post mbwira wowe muri byose uri iki wowe urarongora please I need your help please. Okay, so ndumva ibintu byose mwambwiye mwaranje kumwe ibyo bintu byose ndumva nta kintu kizima mukora nyine no Yesu kuri amuvuye ndabyo ni nari biko bituma uruhuka mu mutwe hayo kuricara ukareba ibintu byose muri kuvuga ntango sindi kubyumva. Like muricara ukabyuka ukongera ukaryama ukabyuka ukongera ukaryama ukareba movie ubundi ukatera akanyamerika ubundi ukarongana na girlfriend wawe
ubundi bikarangira sugugungu mwavuga ko mwakoze iki kari kananga ari kubya yaguye kugenda umunsi wawe ubuteye gute muri ibi so ejo mwese muhindire mu iminsi ibiri isigaye hariya nasigaye ibiri hasigaye 3 mubyuke nawe urabyumva turaye dukanuye ejo tuzirwa turyamye izo no kwiga muryamye wowe nta kibazo kuryama byo nta kibazo yes kutera ubunyamerika nyine sometime biba bikeneye kuko agiye uruhuka ariko nyine akanyamerika kwa mwanga bigisha katari keza kuko nkokangiza mu bwonko sinzi kubakangura mu tutera utunyamerika ariko icyo nabakangurira mwaye mukwiye gufata igihe muri no coronavirus muri no guma mu rugo mugatema bya byatsi byamezi wanyu byabaye nk'inuza nko mu gihuru niyo mpamvu mugwaza malaria y'imibu ibarya niyo mirimo mwaye mukwiye gukora zaje dugafata sekatere bayita sekatere cya kindi mukaringanyiza futu mugakata mukaringanyiza ubwo bwatsi bwamaze wagira ngo ni igihuru ari naho inzoka zarikira n'imbeba n'ibiki byose n'imibu yose na ya mibu ya malaria yose ari gituruka wari ukwiye ari abantu bafite amazu arimo amakaro amazu arimo zino toilette zo gufrashinga mwari mukwiye kubyuka ugakoropa inzu aho kazi mwari abakozi bo mu rugo ababyeyi banyu birirwa babahingira mukarya mutakoze mukabyuka mugakoropa mugakuba amakaro akagenda agashashagirana abantu bafite aya makaro naho buri ngo urabyuka mukicara ngo ukarya njye mama wanjye ntabwo yakugaburira ariko yabuzakubwira ati ubanze ukorye mama wanjye babagiye nikagura nagakwera kurya no kwimana we kare yes mugakora umuganda muri karitsiye wanyu mugakora kare kanyereka amacishe mwijisho ubwo rega nategereje ngo ndebe ko ari umuntu arambwira ikintu kizima ahora mwese ngo nabyuka nkarya muve nkabyuka nkajya kuri social media ubwo si byo ngibyo nibiki kare kora isuku mesi yo myenda yaboreye hariya irunza ahantu hamwe utegereje ngo uzashanga abantu bakayimesa ngo bakagira ute learn something be creative do something niba uzi kuboha ikirago gira ute utagire wicara aho ngaho utegereze ibintu se bizakwizanira fasha ababyeyi bawe teka ikintu cyo guteka gishyashya do something be creative hagucaho ngaho ngo mu minsi yawe yo kuguma mu rugo ukoze iki bazakoze se muri guma mu rugo kwishuri se wakoze iki wafashe cy'ababyeyi nacyo nirwaga ndikora movie haye no movie yasohotse cyaka bibonye nirwa kuri WhatsApp ndi mu magambo namagara kanaka nagira gute naye ndi gusaba diaspora uzatahira ibyo ngibyo dinezero ngaba ari gukora iki dinezero hora wo gushinsya washyana we ngo ngimba ndi no gushinsya no guys muguma kwa creative mukakora something new podafite ababyeyi yes nanga ariko bamwese mufite ababyeyi watafite ababyeyi mufite mubana n'ababyeyi babarera cyabamuka hari babita bamukazi bamukadata bamukaki bereke ko ushoboye byandirwa kuva ngo ntigishiwe n'ikinyenebwe n'ikirabyo cyo nicyo kwirwa kirya kigira ute no do something niba ushobora kujya kwa nyogokuru ukamufasha iyo mirimo mu gihe bashyizeho ngo amasaye uturere tutari wowe imbara akarere kanyu kari muri guma mu rugo aho hari akarere katari guma mu rugo ukawuraho kandi wenda bajya gukora ikiraka Kigali na hehe do something mwewe mu cyo cyaro television batera ibishyimbo tore biki do something you know nk'ubu nke igihe twari muri guma mu rugo uyu mwaka washize nk'ubu twe nawe tukiri muri guma mu rugo ariko nyine twitwa twambaye mask turi muri guma mu rugo 2020 murabyibuka narakubye amasikari garage yose imodoka ndazisohora ndakuba amasikari ndozi garage njya muri balcony ndabuhinda ndakati ndabomena ngirute nk'ubinzu mu amakaro ngirute n'ibitari bikwiye gukora ndabikora ndazera ngerera hano ngira bino nibidakwiye ndabikora mfata umwanya nsubiza message zimaze igihe nazasubiza mbona umwanya wo kuvugisha family n'ibiki byose you know sindi kujya Rwanda nziza ariko nibyo bintu twakoraga yes numaka yagera mu mwanya wo kwirwa twinywera nyine tukaruhuka mu mutwe yes kuruhuka mu mutwe nabo biba bikeneye guys ugafata ikirahure ukanywa nyine ukaruhuka mu mutwe ariko se ngo ubyukiye muri movie akanyamira kuri agateye buri munsi wose ejo nejo bundi intanga zajya waze gushiremo uzatera iki uzajya urangiza amazi oh my god ngo no kwirigure hango za pro na za movie n'ibiki byose uzabireba bizagerageza ryane umva
kora devoir tuzasore kaze kwishuri warakoze utire mugenzi wa makayi byari no kwandukura no gukora iki byari twayadukura dugatizanya amakara utarandukuye ibintu nyine ukabyanukura mu kayi no kugira uti kwandi twatizanyaga ngo mishe shawanishi kayi nkaza kwandukura byari ningo basibye ku kiba kuno munsi natabyanditse cyaba me gufata note gufata note harya mugafata note nyine mugafata note nyine muka creative ibintu mwe byose uzashobora kwishira babaha ikizamini kikutsinde kwera ko ntiwize nyabonye mwanya kurira mu kayi warimo gucanga irangi bamwe muzarutwara inda mutateganyije bamwe mutwite mukiri abana batoya usabye byose bamwe mu rware sida ngo uri gucanga irangi ngo uramwizeye bro nango siduirebera kujisho bikaje mbabwire nango uzatuza hano buri tuje kugira no guhena no kubizunguza amabuno gusa tuzatuna bakangurira ngo abumvishe abatumvishe nyine ntibumve nango uzatuza hano tuje kubyina ngo tetema oya matetema ngo zuzunga tuzatuza tunabwiye n'ibintu byabagira akamaro mama wawe akeneye ko hari urugi wenda rwapfuye urumufixingiye hari itara ryo hejuru imaze imyaka n'imyaniko ryarapfuye be creative ushaka ikintu hagarare uryo star urikiremo ubona hari umuntu kuva ati reba scrire ari nge wavuze ngende mu nce zose kuko nzi ko ibintu byinshi mba mvuga biriho itara rimaze igihe cyo mu cyumba cyawe ntihabona shiriwa waraguhamagara ni mu kizima zagucisha mu ishisha je wunda zahamagara ntuzajye mu marirungo bagaragara bavugana barebana nkaya manite mama bahaye learn something new aya manite babaha saa sita z'ijoro bamwe za bando babaha zikoreshe something learn something iga cyongereza iga France nkanjye ngiye sinzi France sinzi na English igihe byose mbivuga buri cyose mwirwa munsi ka wagira ngo mwege mu mbere ako kazi mwege mu mbere mu byo nkora bya buri munsi nkicara areba nkaceceka nkababura agaciro twakomeje Eric uramvuze ndagaswe Emile mvuze ngo iki kuri wowe erega tuba muri Kigali Eric ya Kigali ko nayo yarasirimutse giye siri kuvuga ngo Kigali mu temo ngiye sinyizi na umeno ko ejo muri 2019 Kigali ni nk'iburayi ya wi Eric ndemera shanda kimwe bakora emera ikino kogosha insa nakazi yego komana mujye mukomeza muzogoshe rero ariko uri umuhungu cyangwa uri umukobwa Omar ni umuhungu Reyo ije gutwara Sadate wawe Eric mba ndi guteka ndabizi cyane uzanjyana ngiye ngutekera koko ese kwese muri guseka yo ariko Eric uretse byo gukora isuku mu nzu ni sawa ko gutema ibyatsi wapi kuko Kigali nta byatsi bihava none hari amapavoma hari ibitaka guyo Kigali tuyemo ni yihe koko ndagukunda thank you ese wadutembereje mu nzu yawe nk'umustar twemera mbabarira ndakumva Angela Birato ufite ibiti ubundi wowe uri number 1 gufata note nkutiga nyine ugomba gukoresha tuba ducimye nkabo nka kiri mugabe bacimye nine rinda nzamwita guma mu rugo yego Eric live saving nyifatemo hagati sidani gikanga abantu Eric cyangwa sinagikanga abantu cyakoze jotogire ubu ngubu abantu bahangayikishijwe na kanseri tujye kujya kuri nuza ya nyuma topic ya nyuma ya gatanu deni nyuma buri muntu wese agenda azana igitekerezo ne hari umuntu ushaka kuza live atumuzane topic ya gatanu ni coronavirus ariko katone turi ibintu mwagiye muvuga Eric wabaye iki kwiyo muvu ufite hagati y'amaso just asking naguye hasi ku kibazo cyo kwatandikirane manyikira umwana afite imyaka 5 bakazi ni banye na brother wanjye bansunise tugiye guca bari ino ryi kwa tanti wanjye noneho nyibaho kirane mahano kirankata data bajye bakureka Eric uvuye kuri Sadate ubu tugezeho rero iyi mwese tugomba kubavuga none Sadate niyo muri topic hataza kumva ko ari no star ngo ariwe twahagari ikiganiro karake yo simple individu se n'ahagari ikiganiro habo kunyuma abo tuzamukora ikiganiro niza ariwe twagize topic kadukora Eric nawe ukunda man Texas uzahataye strip for dance yes nzazo Eric la promesse c'est un de tu sibyo ibyo wanyemerewe kurura yanga why don't you save life anymore yakora ko twavuze ibintu biri sensitive kana ngo macaka abana baza kubyimba mu gitondo uziko sida corona yaye hit why don't you save life anymore please abantu benshi we miss out mugabanye gusaba Eric uzanjyana okay iyo tuvuye tujye kuri topic ya gatanu
Okay, top ya gatanu yareba buri wese, waba uri umwana, waba uri umuntu mukuru, waba uri umupapa, waba uri umwana, waba uri umumama, waba uri umuki, wese uri hano, ino topic ya gatanu rino ya nyuma irakureba. Icara hamwe wumve bino bintu ngiye kukubwira. Nshishikariza abantu kugura badge, please mugure badge pe, mugure badge mu supporting Eric Semuhungu. Buy badge. Buy badge. Kuri munsi nango naje kwa naje naraka ndi kwibwira noza. Nango nibagiye gushishikariza abantu ngo bagure badge. Anyway, turava kuri nonza ya gatanu niyo tugiye kujya Eric yo cute, thank you. Eric sinkunda gusaba ariko nyine ni kuri iyi nshuro mfasha kabisa. Tubafashe nkunda ukuntu uvuga ugaruka uguruka. Byaje sinya ninda mu nzira. Ni gute twabigenza so we don't miss you live. Okay, so icyo mugomba kujya mumenya nyine igihe ndazi live mukaza mukicana mugategereza. Okay, twagiye. Okay, since ubwo nkaze mwatubwiye umunsi wanyu ukuntu uteye muri bijya kuguma mu rugo ubwo twabyumvishe. Ariko ngiye suggestion yanyu sinegetse kuko ntacyo ndi cyo kuri mwebwe just nkuko ndi mu public figure cyangwa mu social media influencer ngomba nanyi ko suggesting cyo mwagakwiye kuba mwakora. So na suggestinze I suggest ko yuko mu gihe cyo kwirwa kuri Twitter muri kuvuga amahomvu no kuri Instagram muri kuvuga amahomvu no muri WhatsApp no mu group mu bintu bitafite umumaro mwafasha abavyeyi mukakora imirimo yo mu rugo mugakuba amasafuriya yatoye uruhumbu mugatema ibyatsi byo ihariya ugakora something mama mukamutungura mubeje ukambye ati mama wanjye yatunguye yabonye inkozi kino kintu atarazi ko nakora nimubihera abakozi nimugira amabase yatoye inuza yajemo ibintu by'ibinuza mukabyoza mukabikuba ugafata umwanya mugakora isuku ibintu byose by'ibirahure byaje umukungu mukabyoza bese ugatungura abavyeyi bawe cyangwa inshuti zawe cyangwa aba roommate mubana nawe cyangwa bo mwigana, you know, do something, be creative. Ya nuko gatikati ibyatsi ukoza igipangu cyangwa inzugi zo mu nzu, hari inzugi ziba zaragiye zigatora ibara nk'urugi rw'umwe ugasanga abantu bafungurira hagiye haba umukara harashashagira haba nk'isafuriya batekeyemo igashirira mbese kubera amavuta umwanda ibikuta by'amarangi birasa nabi nk'ungiye ahantu hose pe inzu yanjye hano hose wagira ngo nateye irangisho kandi kuva twagura hano twagura ino nzu sindateye irangi na rimwe n'izina ry'Imana mu ijuru sindateye irangi na rimwe ariko ngiye nkwereka buri gikuta ahantu hose nano wasanga ni tashe ni rekada kwera kugira isuku firigo igikoni bicyana amasafuriya ibintu hose nenkera hose bafite isuku kubera ikinzoka isuku ari isoko y'ubuzima ushaka kurya neza ariko bitekanye umwana birakumarira iki aho iyo topic tuyivuyeho tujye kuri coronavirus iyi topic tugiye yanyuma irigora ati ibyo uvuga no kuri Eric be blessed rwose thank you Doris was ibyo uvuga mbikora nk'ubihimbirwa kwe Eric the Sila we know. Okay, twagiye kuri topic sigaje umuriro kanga umuriro rero wanyu daza gushira na gatatu. Okay, so imfra. Okay, tugeze kuri topic ya nyuma muri wanyu kiza kuri 30 sinjakiza kuzimana da posting no live. Okay, noze topic ya gatatu ni coronavirus ya COVID-19. So COVID-19 ni icyorezo cyatanye kumenyekana ndavuga aho ibyo nagiye ngiraho nosiyo sinaza kuvuga ibyo natazo ko singura muri Ministeri y'Ubuzima cyangwa singura muri CDC cyangwa muri Ministry of Health naho nkora mwaho ngaho aho nyendaza kuvuga nk'ibyo nagiye mbonera experience cyangwa ibyo nzi ndisanyize urubyiruko ruri hano kugira ngo nawe mumenye uko mwakwirinda. Icyorezo cyaje muri 2020 nko mu kwa mbere cyangwa kwa kabiri ngo cyatangiye gusakara hose kiravugwa ewana isuku yawe iragaragara ku cyanwa n'ukuri igaragara ku cyanwa. Okay, thank you. Okay, so coronavirus yaje 2020 nko mu kwa kabiri abantu benshi mukajya muyipinga bamako bati nibi n'abazungu baza nyine ibirwara by'abazungu kako tukavuga nkiramo nakacurisi pe cyaka kirangije nsane n'amazi akonje kuko aho bigeze awi ndaza gushiduka none muka amagambo mumwe mwamvugishije saroroshya mwamvugishije we ndumva so iki cyorezo Eric si nk'ibyo byose sirata kimera akacisi sinishobore
amajaride muyakore makata amapasiparume ibipangu mubikore neza nk'ubu ngubu hari abantu bari gukuramo icyo bakuramo hano abandi tugagosorera mu rucaca ariko ntibitubuza ko tubabwira njyewe nanzara mbabwira rwose reka kagatsa tubabwira murakari ko twababwiye abantu bakunda byacitse bagende bashaka inama z'ubuzima kuri coronavirus rimwe muguma hano ko nk'utugeze kuri coronavirus. Okay, so shiri vuga vuba banaze gushaka kweka twihuta. So COVID-19 abantu benshi mwagiye muyisuzugura banatekereka banatekere, that's true. So COVID-19 mwagiye abantu benshi muyisuzugura muyica amazi bamwe plus ariko batukumara ibanda ariko twaza kugurira kugira ngo uze kuva hano rize ngo bando twazimaze dushaka kubagura neza bando 1 GB sigihumbi twabunati gutanga ama airtime da okay. So coronavirus rero irahari guys, ndagira ngo ngiye mbashishikarize nababwire nabakangurire na guverinoma nimwe yanumye na muntu numwe wanumye na ngenda babwira ibiriho niba mushaka nzambabwira kuri no tutabeshyanye guys. Coronavirus irahari, iki cyorezo kirahari kandi kirica. Maze kugira inshuti nyinshi zimaze gupfisha ababyeyi bazo, maze kugira inshuti zayirwaye, hari abaziye bazikira, hari n'abapfuye. So guys, COVID-19 iriho kandi irica. Nge narayirwaye uwitwa Doris Wasaratu adusangije abantu ubu tugeze ku kintu cya coronavirus ari byo mwandika gusa. Uwitwa Doris Wasaratu bye COVID-19 iriho kandi irica. Nge narayirwaye muri 2020 mu kwa gatatu, nagiye mu bitaro marayo ukwezi n'igice hano Belgique. Abantu batangiye kuyemera nko mu kwa gatanu. So I know what I'm talking about. Irahari. Urakoze cyane. Ugeni box. Okay, ariko mana yanjye we inywere no kuri penge ni byinshi maze gukura mu gihe gito. Ngiye no kuri pe but one tusangire ka juice pe nawe urabyumva kwera. The COVID is a governmental scam. It's all about politics. No, it's not all about politics. Yeka mabwiye ngiye hari umuntu w'inshuti yanjye wa hafi warayirwaye agera habura umwuka akajya korora akababara agahinda umuriro byatari akababara mu gatuza. Bro ngiye mbabwira ni izina ry'Imana, story ndi guhimba sinibyo ndi gushyiraho hano, ni ibintu byabaye, reality story yabaye pe. So ngero umutipe akababara yatwara akababara gahinda umuriro akacika intege akaba ari week byatari akababara mu gatuza agakorora nuko noneho aza kugenda yitwaje kwa muganga. Agezeyo baramupima banafite umuriro mwinshi abona arwaye mu gatuza, abanza kugira ngo ni ya ndwara ifata mu gatuza ajya niyi. Hari indwara ifata mu gatuza abantu bakunze kurwara nuko nyibagiwe ninyibuka ndayibasangiza. Indwara ari n'igihe ubura umwuka bro, niba yitwa gute in English mama iyo ndwara ninyibuka ndayibabwira sibyo ndiwabuza kuvuga information ntazi. Amaze kwirwara amina ageze kwa muganga babona ahubwo umuntu muri warenze igipimo, baramupima gasanga ageze mu jana na Fahrenheit. Hano twe tubara muri Fahrenheit sinzi ukuntu mwe mubara muri Celsius yafite muri 40 degrees something hejuru. Batangiye upimye hano urumva atrasima. Hari indi mbari yitwa gute mama, it's not asthma, ndi ndwara ijya kumera nka covid, ibimenyetso nk'ibya covid. Mbari tifoid ariko ntabwo stress asima nibuze umwuka sinzi. Hari indwara mbari yiye mama ninyibuka ndayibabwira. Anyway mwana wama bamucomeka kuri no za bomboni, umwuka utangiye kugenda ubura ari kugenda abura umwuka. Mami ati warupfuye
bro yaragize baragiye yagumaho hararamo bamushyize kuri oxygene nyuma kwa ko nta miti yari hari ya coronavirus ubundi barangije baramusezera bro yaje arwara hano yaje arwara abantu b'inshuti tukora ya miti yo kuvura ino miti ya kinyarwanda dukora bino bintu byo kwiyuka bronchite sibwo singa sinizite bronchite ni sinizite no bronchite ni iki muri English nyinze muri English naho nyize muri francophone I don't know how you write it ako Fro DJ Princess Fro yabari hano ngo mubaze hari umushiti we uheze kwicwa niyo ndwara kandi iyo ndwara niyo babanza kugira ngo niyo urwaye DJ Princess Fro yaba hari bamubajije akambwira ukuntu iyo ndwara imeze none iyo ndwara niyo babanza kubona noneho nyuma ikaza kuvamo corona indwara imba yitwa gute mama iza mu buhumekero sinzi ukuntu yaba DJ Princess Fro ari hano yari kubimfasha ako nawe uhari I don't know ndwara hari yambwira anyway so ubwo bamushyize kuri ibyo baramusezerera ataha dukora imiti ya kinyarwanda bamuha imiti yo kunywa y'ibinini bamuhaye bigabanya umuriro n'ibigira ute ni bronchite ntabwo yitwa la tête de Paul ariko abantu mwaje mu mbare nibyo simba yitwa gute ni bronchite se abantu no ngiye nano ibihaha byanjye byarangiritse cyane ubu nkoresha 30 y'ibihaha byanjye foto zindi zarangiritse iyi kandi kugira umenye ko urwaye corona iyo uyikize uyita iyo ukize coronavirus usigaye utakigiriya pneumonia urakoze cyane indwara yitwa pneumonia iyo ndwara yitwa pneumonia urakoze cyane surababwiye yes indwara yitwa pneumonia rero nindi nashaka ko mumbwira yes urabibona iyo ndwara yitwa pneumonia abantu bagiye bapfa mu bihe byashize bakajya bagira ngo ni indwara pneumonia yabishe nese niyo yitwa bronchite ni French iyo pneumonia Legacy Ninja in the house Legacy Ninja thank you for purchasing a badge iyo ndwara yitwa pneumonia yagiye hitana abantu noneho abantu bakagira ngo pneumonia yagiye corona yagiye hitana abantu bakajya bakupronouncinga nk'umuntu wishwe na pneumonia ubwo pneumonia ugira umusonga ukarwara pneumonia niyo umusonga none ukakubuza umwuka ubura umwuka so ubwo rero abantu benshi bagiye nungo bari batanye kumyabona rwaye pneumonia nimba ndi kwivuga neza pinango bayivuga ariko bavuga pneumonia I think so mumbabariye niba natari pronunciatinga neza so iyo niyo yari noza ya nyuma twaye kuganiraho ino topic ariko kuko nzoko abenshi rubyiruko mwikunda byacitse iyi no topic ibafitiye akamaro so abantu benshi bagiye barwariza ndwara bamwe bakayikira abandi bagapfa ariko mukagira ngo munishwe na pneumonia koko ni ça vient de mon branche imiyoboro ijyana mu bihaha ya pneumonia yes yitwa pneumonia pneumonie in French bronchite ni infection ya ma bronche umva bronchite okay anyway ngiye ndwara nyine nyize kuri pneumonia niko bayingishije so iyo ndwara ya pneumonia abantu benshi bagiye barwara corona batazi byari byo bababwira ko iyo ndwara barwaye bagapfa babura umwuka so minsi abantu bari gupfa corona baruzi ngo pneumonia urwaye kumurupfuye corona so rero uburyo mwakwirinda ni gute ambara agapfukamunwa niba ufite ubushobozi bwo kwambara bwo kubona rwa rukingo rufate bro ndi mu bantu ku izina ry'Imana mu ijuru batinya kuzafata urukingo rwa corona cyane nararutinye pesi ngiye kubirariraho ntabwo ati sinshaka kuzabifata bintu numva garana bifata amaraso akavura ubigenda ute bro shamaze kubona ukuntu no haje ino corona yitwa delta variant yo ikungumura pneumonia ahubwo abantu yishe benshi bayandikiye coronavirus mu bihugu byinshi biracika pneumonia ahubwo abantu yishe benshi bayandikiye coronavirus mu bihugu byinshi biracika I know no musonga no so none rero kamabwira ngiye ni abantu bagiye bahakana coronavirus ariko bro pneumonia no musonga narazifashe zombi Pfizer nangaruka namba Pfizer nanjye nafashe Pfizer urukingo rwa mbere urukingo rwa kabiri nzafata ro 29
yeah urukingo rwa mbere narufashe ro 14 I think yari ro 14 I think Rwanda na 29 nyuma y'ibyumweru bibiri. So icyo nshaka kubabwira ni iki rero guys, iyi ndwara irahari kandi abantu muri kurya show mugapatinga, no social distance, nta gapfukamunwa, uri kwirirwa usomana tirirange n'umuntu utazi avuye mu mudugudu w'iwanyashe mu mudugudu w'iwawe, muri we musomana, muri we mugira uti ntuzinga aravaho ngaho arajya hehe, mumaze gusangirana amatembabuzi n'umwuka mwawusangiye, niba mwaryamanye mu buriri utaza havuye uyirirwanye nawe agiye hariya aragarutse, uri nawe uvuye hano ugiye hariya, ejo ntuzamenya n'ahantu warwariye corona. Urumva pneumonia ni igituntu ifata mu bihaha, pneumonia ni igituntu ifata mu bihaha. Okay, so rero yes, rero no muntu winshikanye bambwiye ko arwaye pneumonia, baza n'ibisubizo bya covid bigaruka ari positive ukarwaye. Twaje tumutera cyangwe tukora bya bintu byo kwiyuka, tukora bya unywa bishyushye byo muhogo, igituntu ni tuberculose, ati igituntu ni tuberculose. Nafashe Pfizer, stay safe, no more kissing, hugs for me, use some sign. Reka mbabwire, nubwo hari abantu bari kwandura kandi barafashe urukingo, ariko niba cyananga ari benshi. So ubwo rero namwe nimwicara aho ngaho ngo mundi mutangire muhange gufata urukingo ngo icyo uzabuza mu muti bro, uragenda upfe kandi zasezerwa n'abantu 10 cyangwa 15 kubera amategeko y'abantu bapfa na corona basezerwa n'abantu bake, zasezerwa n'abantu batenze 50. Yaya Yesu Kristo tuzapfa, ariko rero ntiwiyice ngo niko twese ngo tuzapfa. So guys, be careful. Genda afashe urukingo rwa mbere, nabandi mushobore kuvayo mufata urukingo aba bafite ubahirwe yo kurufata, otherwise muraza kugenda mupfe muri bino bintu. Urubyiruko rwinshi rupinga ino ndwara, gati ni ibirwara by'abashaje, ni ibirwara by'abasaza, ni ibirwara by'abakecuru. Bro, iyi ndwara irica abantu bose imyaka yose, all ages, nanga ari kuvuga ngo n'uyu muntu. Eric mu Rwanda abarufashe nibo yafashe kandi kabahita imfura babo. Nuvuga ngo abantu bose barufashe bro, nanga ari abo bose. Ni kwa undi umuntu yafashe urukingo rumwe akatangira kijajara, n'uyo wambara agapfukamunwa kandi utegereje kuzafata urukingo rwa kabiri. Atlise kuramo agapfukamunwa ari kumaze kwambara umaze gufata inkingo ebyiri. Kandi nk'umutwe nk'abakozi dukora twese badushyizeho amategeko ko buri muntu wese waba ukingiye udakingiye ugomba kwambara agapfukamunwa, ni itegeko. Ubu ni itegeko ko umuntu wese agomba kwambara urukingo. Niyo solution dia. Yes, urukingo siyo solution. Bambare agapfukamunwa, birinde inkingo mufata muri Amerika sirwo bari gufata ubimenye. Yes, biterwa na choice y'urukingo babazaniye, ariko zose zirinda gukora kimwe. Nkunge na Pfizer. Very good topic Eric. Yeah, ni good topic. Ntabwo tuza muri bino bya twasaze twagize ute byagize ute, ntitugane ku bintu byatugirira akamaro. Tugomba no kuganira ku bintu byatugirira akamaro nk'urubyiruko rw'ejo hazaza. U Rwanda rwitezeho byinshi, you know. Hari za Covax, hari za Pfizer, hari Moderna, hari Johnson Johnson, hari zose ni nyinshi ntabwo nyinshi nziza, ariko njye hano ngiye gufata urukingo hari option ebyiri, hari Pfizer hari na Moderna. So njye nafashe Pfizer. Reka mbabwize ukuri, iminsi 2 ya mbere numvaga ngiye gupfa pe, numvaga rwamugaje, ariko hano sinumvaga ameze neza. Ariko do baramubwira ngo amazi menshi, rero nkanjye udakunda kunywa amazi menshi cyane nyama ndi kwishungereza nyine bino byanjye, ariko ubu ndikunda kunywa amazi kandi nigeze kujya mu bitaro kubera kuba hydrated. Yana nzi icyo kibazo nigeze kugira nimwe kujya kunywa amazi menshi pe. So umva iyo bamaze kugutera urukingo urwongeye baniye ubwo, reka mabwire kambaye experience y'urukingo rwa mbere nafashe, harufata pe bakarwara, n'abarufatanye barwara bitewe na reaction y'umubiri wawe ukuntu yakira urukingo cyangwa yakira inshinge. So ngiye baruneye, reka ma history ngiye baruneye bagutera urushinge rungana ni nka rwa ndi batera inka, ntirurerure mana yanjye yo, kandi harimo umutima muke cyane pe, ungana nka kano kantu ko hejuru niko umutubo ungana gake bro. Bakwinjizamo urana kino kirahure ari kirekire,
ariko kino kirahure ari kirekire kuruta n'icupa ry'amazi kugira ubone ukuntu ari kino kirahure cya champagne cyanjye ari kirekire bro urushinge rurungana nka kino kirahure cya champagne urabona ukuntu kino kirahure cya champagne ari kirekire dore icupa ry'amazi kandi rino ni ryandi rinini cyane rya 500 ml no vuga ngo ni hafi ya litiro irino cupa kandi rero ukuntu ringana iri ni hafi ni 500 ml urumva cyangwa 16.9 ozi mbaye ko mu bibara ozi so urano kunene no zingana ino kino kirahure bro urushinge rwo rwenda kungana nka kino kintu bro baro kwinjira matise nk'ikintu kingana nka gutya cyose kikwinjira mu mubiri ndi kubatera ubwoba ariko mana yanje niba iyo urugumva bikinjira ariko bakahita barukuramo noneho nyuma y'iminsi aho kanya bakubwira ngo amazi menshi rero nkanye utanywa amazi menshi nageze hano nkumva numye mu kanwa nkagira ngo ndwaye umwuma ariko ndi kubabwira izi ni reaction zanjye nawe ndi kubatera ubwoba buri muntu afite nawe wenda uko baramutera hari utagira icyo yumva hari utagira icyo yumva ku rushinge rwa mbere akazabyumva ku rushinge rwa kabiri noneho rero ubwo sha nanjye numva nyine ndi kubabara hano haranjye hano nyine cyane noneho handiye nyine umunsi wa mbere nyine nkaba hydrated cyane nkasharira mu kanwa kanjye agasharira nk'umuntu urwaye malaria abantu mu kanwa sharira nk'umuntu wari urwaye malaria cyangwa wari ibinini cyane byinshi niko hasharira ubwo nyuma yaho ku munsi ukurikiyeho biranja umunsi wa gatatu byari byagiye so umunsi wa gatatu byari byagiye nari nakize so n'ubwo nameze neza ibyumweru birashingiye bigiye gushira nzasubira kuri 29 gufatirwa kabiri ari hope ko nambwe bizagenda neza so ndakangurira rero urubyiruko rwose ruri hano wafata ko vaccine ubwo si cyo kintu bakiguteye mu yihe maso bateye hano no kwisho tujiriya twite yego uze no kuganira kuri topic ivuga kwirinda twiteza imbere for example ni gute umuntu yakorera amafaranga muri iki gihe cya covid guys mujye muva mu matiko na musaruro mukura mu inzangano n'ibindi byose nacyo legacy not legacy wagenda babara bigeze ku muntu iyo topic ndumva nayo ikeneye bura twayandika hano next ubwo nitugazagaruka tuzadufite iyo topic y'icyo ubwo abantu bashaka kutubwira ibyo ko bitejeje imbere muri bino bigiye bya topic y'ubuta one ni gute wakwiteza imbere muri ibi bihe bya corona virus cyangwa covid-19 okay so turabyanditse dore murakoze kutukunganira topic y'ubutaha ni gute wakwiteza imbere muri ibi bihe bya coronavirus iyo Google ni device Google ni device yes twe urwa kabiri baragutera after 7 week ego kumwe bitinda kiritse bari kiguteye kikaguhinguranya kuboko kose ariko regasura umwana mu bishaho ngo neze ngo nukwisenga byose bivuga kandi ngo ni docteur ariko ndebere nawe docteur twa dufite hano wishya nibafungure cano okay ni gute wakwiteza imbere mu bihe bya coronavirus so iyo ni topic nziza okay topic ya kabiri Doris urakoze kuduha topic Eriko wewe uracyanywa agacupa ndi kwinywera juice narakijwe dore ndi kwinywera juice agacupa kahe uranatari kunywa amazi akonje your bat is lower than 15 riri niko wavuze
no 27 cyangwa 27 so okay, so iyo ni topic y'ubutaha. So twaganira ibintu byinshi, twaganira kuri LGBTQ Rwanda ne community life of LGBT Rwanda, uburyo bafatwamo bamaze kuva muri closet. Twaganira kuri Munyakazi Sadati na discrimination atangiye iziza abantu ko bavutse, ivangura, gusebanya, gushishikariza abanyarwanda ko kwanga abandi bantu. Ibyo byose twabigiye tubiganiraho. Twaganira kuri topic ya gatatu yari ishyari n'iki kuri wowe, iyo twayivuyeho. Ndumvuze twaganira umunsi wawe uteye gute muri bihe byaguma mu rugo, twabiganiyeho. Tugeze kuri topic ya nyuma ya coronavirus COVID-19, ese ni imeze gute, twabiganiyeho kuri kino cyorezo. So ni ufite ibyo ashaka kunyunganira, ashobora kuza tukamuzana live akabyongeraho. Other than that, dufite mugenzi wacu hano witwa Omari ubyira nabyo, cyaka ko dusorezaho tukazagaruka ubutaha tuje kumukorera fundraising irabira live, azavamo ako kanya. Nanjye yo nzaba mfite tuzajya dushaka no muri association yanjye bagiye kumusura, bagiye gukora ibyo twashakaga gukora. So hari abantu biyandikije kuri baruwa kuntu zanjye hano umwaka washize bashaka kuzamufasha, ariko bose havonetse mu bantu 30 yandikije havuyemo 7 bonyine. Umwana twabonye ari hano mu cyaro, dushaka kuzamugurira ihene. Ngiye nani mwemera ihene imwe, abandi bantu barashyuha gutya, mu abantu ari benshi ngo twandike tuzamugura. Bona biragenda nanjye yego nagenda abura, ariko harimo abagize. So ariko mbwira ibijyanye na Las Vegas, se ni umujyi mwiza ushyushye, please mbwira. Las Vegas ni umujyi mwiza ushyushye wa class, wa nyonyo na nyonyo, haba bakire abantu ba simple individuals wabona hano Vegas. Yego kuno umujyi henze, usanga ntabwo wabonamo abanyarwanda benshi, ntabwo wabonamo abarundi benshi, ntabwo wabonamo abakongomani cyangwa abatanzania benshi. Ni umwe kwijana, ni 0.1%, ndetse ntabwo ari 1%, ni 5.1 basic. Umve kata na 1% y'abo bantu batuye hano. Cyakoza aba Somalia bo, no, aba Ethiopia bo wababona, n'aba Nigeria bakeya. Aho kubona ni state irimo abazungu benshi n'abirabura yese baravanze, ariko no umujyi w'abaturist. Abantu benshi usanga baravuye mu yandi state cyangwa mu bindi bihugu baje gutura hano. Kuko harashyuha cyane, hameze nka Dubai muri Las Vegas. Habamo tubyiniro se, habamo those biggest club in the world ziri hano Las Vegas. Erike nintsindira green card niwe uzaba host wanjye. Yego this nta kibazo bambi. Why not? Welcome. Erike wakoze kuma akawunga nubwo narakabona officially. Uravuze ngo abanyarwanda turi simple individu. Nanga ariko mvuze washyano. Abanyarwanda nyine babagiye baba, abanyarwanda benshi babagiye baba urugero nka za Michigan hano. Nyine bumva Amerika abantu batanga za green card cyangwa abantu baha settlement abantu. Nango bapfa kukuzana ngo bahita gushyira mu mijino isamazi y'inantu zazo gahita usara. Barabazana bakabatwara nk'ahantu bazajya guhinga hano nyuma y'imijyi nka za Michigan, za Grand Rapids, za North Carolina, za Arizona, za Tucson inyuma, za Colorado, za Oregon, za Kentucky, za Indiana. Aho nyine mu mijyi inyuma. Kugira ngo umuntu bamutuje New York, ngo umuntu bamutuje Washington DC, bamutuje California, Los Angeles, umuntu bamutuje muri Las Vegas, muri Nevada, byakugora no kuri kw'Imana kubibona ni umwe kwijana. Ni ukuri kw'Imana. Nese ko murabajije ngo mbabwire uko bimeze. Nese mbabeshye. Ninduri Dubai ndo havuze. So ariko nyine yo ubuzima bwawe bumaze babatwaza za Portland, izo za Maine, za Pittsburgh, za West Virginia, za Texas yo mu byaro nyuma. Mbese inyuma. Ariko yo nyine umaze kwiyubaka, ni wowe ufite droit yo kuvuga ati you know what, sishaka gutura hano hantu pe, reka ngende ngiye ntugakoresha imvugo nyandagazi erikishyano. Nwese muziki kanda komanda. Oh, no Legacy bamwe mwite cyane, he's my best friend, so nshaka gukoresha amazina nshaka nta kibazo. He knows me. I know him, so it's okay. Muze aho bita Idaho. Yesu we none cyaro kibi niho havi ibirayi. Niho bahinga ibirayi, niho havi ibirayi byose tujya Vegas ni biva Idaho.
nibyo pe Portland Oregon niho bari nese urumva mbayeshye Fox Truth 133 abanyomoje nango ngende kwirata sino kwiyemera nibyo munsabye ni kibazo cyanyu munsabo kuri nka kubabwira ngo irike ngo iki iyo ushaka guhindura state umaze kubona ibyangwa byawe cyangwa nabitegereje umenyesha no utakiba mu nzu za government bitewe n'ukuntu waje akatanza kuva mu nzu za government ahubwo nyuma bakagira bakazivamo cyangwa bakazigumamo ubudashaka ubuzima bwiza ngo wibuke sindo so uhita uhava ukajya mu yindi state cyangwa ukajya handi hantu hisa urugero umaze kubona agafaranga kiyongereye ukahita uva wenda aho muri Portland Oregon cyangwa ukava mu Idaho mu birayi muri Boise mu birayi ukahita ujya kwa nka Los Angeles California cyangwa ukahava ukajya San Francisco muri Bay Area uguza amafaranga wawishyura ku kwezi utaguze inzu aho 3,000 ku kwezi 5,000 ku kwezi bitewe n'ahantu wagiye ko so rero nawe wazaza ngo utwara ahantu utazabona akazi nko hano Vegas utuzi wakora n'utuye kazi karagoye ni gukora mu makasino amahoteli gukora housekeeping gusasitana customer care service gukora ama coffee shop mu biki cyakurera abasaza niyo mirimo nyine cyangwa bakora muri warehouse Amazon ibyo byose bro akazi kose hano kavuga ko gutuza kwinjiza amafaranga n'akazi si nkuko waba nta kazi ufite cyangwa uri aho ngaho wirirwa usabiriza abahisi n'abagenzi ko njye mbabwira anyway so ubwo rero na ukareka tambutsemo hari abambajije uko Las Vegas imeze hari aho nyine hameze neza reka nyibwira uko Ohio State imeze naho ni icyaro Ohio ifite imijyi myinshi ifitemo Cincinnati ifitemo Cleveland ifitemo Columbus ifitemo na Dayton nigeze kujya hosting ibitaramo muri Dayton Dayton ni icyaro y'amashyamba ako disi bahaba amafaranga uko tuzi twabone no gukora mu warehouse mu industry mu hantu babaga inkoko ibintu nk'ibyo ariko amafaranga akaza gukora muri Amazon delivering ibintu nk'ibyo haka amafaranga araza ngewe akazi kose wakora kose wakora akazi kose wakora n'amaraso y'umuntu wamenye n'amafaranga meza so Dayton ni icyaro kibi noneho hari impunzi nyinshi si impunzi n'abantu ntabwo bavuze nabi ariko hari impunzi zagiye ziva muri Congo muri Burundi Rwanda Uganda everywhere bose baranga muri Dayton abanyamurenge none bavuga n'amoko hano agiye kuri gitaramo batari kuvuga ibintu by'amoko ncamo bwaza bati abantu bari kurwana bahamagarana ibintu by'iwabe murenge hasi n'ibiki abanyarwanda bimasise abahehe nabona abantu ariko kuvuga ibyo nabo ni experience sunuza kuvuga ngo Eric yavuze ko uri masisi cyangwa uri murenge ngo none baye offended no turi kuvuga ibintu reality ntabwo ngiye kuvuga ibintu cyafata ku ruhande straight to the point kazi ni kazi fa kuba kangutse yes Eric be blessed rwose bambe no gushaka tuzitwa amaboko nanjye akazi k'amaboko ndagakora n'ubu turuganiye ndi gusinzira mvuye mu kazi k'amaboko nakagiye saa 11 za mu gitondo nubange mbaye natangiye niba natangiye saa 11 za mu gitondo banagitse saa 10 n'igice z'ijoro kuyanjye mu kazi k'amaboko ariko karantunze nawe nsabiza ndi mu nzu yanjye icyo nshaka ndakinywa champagne ndayanywa Heineken ndayanywa amazi ndayanywa ntawe nsaba ngo uyu munsi ngo nabuze kwishyura ubutaka bw'inzu njye hana nabuze kwishyura ayo gukora amasuku y'abasekretary kare cyebye reka bisa neza byose boku nkora akazi kanye k'amaboko social media zikanyishyura rwose ubwo cyanda gukunda cyane ntiwabyumva ngo Dayton ni icyaro Yesu icyaro ahubwo gusa icyaro noneho cyaro nyine cyatari Kevin se kari gutukana bura Kevin ni hatuye ukuri gucara muziko ni gushya ngiye naraje naho sinzi bitaramo sinzi mbe giye wari waraje kuhatura nza ghosting ikirori kitwaga Masquerade Party duine airport yaho ya Dayton ingana gutya ni nk'ikibiriti nahasanze muri under construction aho winjirira ajya ku departure nawo fatino Yesu hose ni icyaro Yesu we inzu mwiva aho kugira ugire kuyindi drive ya 15 cyangwa 30 kusi ari ishyamba n'ibihuru none turavuga Kentucky kana abantu haba hakonta sinora gutondagiye kugeramo hejuru mu kwaha ariko David birarutana
so ubwo rero ntitujya tuvuga ibintu abantu bababaje bagira we namenye n'amastate n'ibiki iri kuvugisha ukuri nicyo nkwemerera Gilbert yatanije none se mbabeshye Iowa icyaro kibi yo Iowa yo Colorado icyaro kibi no ntiwumva nta gihugu kitagira icyaro nta gihugu kitagira icyaro ariko ibyaro turi kuvuga nanga ruvuga ngo ni bya byaro byo vangugiye ngo igitarama cyangwa ngo ugiye ngo icyangugu kuko man hari amahoteli ya nyonyo no mu byaro hari amahoteli uzasanga za Marriott uzasanga za Sharira dusubije Kevin vugisha ukuri niho bari ko nzagera aho have ariko niho bari ko haragutunze sibyo se nta kibazo kandi niba date nari icyaro Cincinnati si icyaro bya Columbus si icyaro cyangwa Cleveland so ntabwo tuvuze ngo ni mu cyaro ntimwumve ngo ni hantu ugenda mu mihanda y'ibitaka siko bimeze bite Justin life tuyirangije pe tumazana amasaha 3 mbatarane umva naho utasimeze gute utawe no yivuga Salt Lake City icyaro no hari zino mu zose zo mu Burundi zimasisi zahe za Kongo zahe zo mu Rwanda ni stars cyangwa ni zivuga gute ni umva hose zose zirahari utasanga nk'izo zimeze gutya Vegas byakugora California ni hakeya kuzibona kuko imigihenze urumva babashyira ahantu kubona tuzibyo uzisi impamvu abantu babashyira mu mijyi imeze gutyo nuko hagira ngo babona utuzibi biboroheye uko rero isuzazana umuntu hano muri Nevada azakura iki muri Nevada izo yazamukubita 2 3 4 hazatungwa n'izo food stamp ukwezi kumwe kwa 2 kwa 3 hazagira n'izo food stamp bazikwime nk'ubu ngewe birari byo kuvuga ngo abantu babahaza food stamp yesi babima kubera ko nazanye n'umuzungu nza kuri fiance visa sinaje as so utajwe as refugee bagenda batanga bitewe na kategori ya visa waje kiye koko natanayikeneye kireke yo nyiboneraho nka insurance yo kwivuza ko na wakwanga insurance y'ubuntu wishyura makeya iyo nza kubona insurance yo kwivuza byari nari kubikunda pe ariko byose nta na kimwe baguha naranagerageje gutrikinga muri covid ngo ndebe bro banywe n'igice cyatanu nacyo bamaye nimba mbeshye Imana so ubwo rero abantu babafasha hano bitewe n'uburyo waje umuntu wese waje as refugee kabisa wemerewe insurance yo kwivuza ukawemerewe na food stamp ni nk'amafaranga tushaka kuvuga ngo baha abantu ba pension ariko si pension bayaha umuntu hari pension hakabonera food stamp ni nk'amafaranga baguha utaguriyemo inzoga ahubwo yakoresha mu bintu byo guhanga grocery shopping icyo gihe baguha urugero nka 500 400 300 bitewe niba uri wibana so ndabona abantu kugura budget cyane murakoze cyane any Justin thank you make uri gukora so icyo gihe amafaranga aragufasha hari abantu afasha pe abantu afasha aho nkanye ngiye nango nanakicyo cyatanu bamakora aho ngo kategori ya visa waziyeho cyangwa kategori y'ibyango ufite byerekana ko ufite sponsoring y'umuntu wa sponsoring rero nango babigu anyway tubivaho ngaho so ubwo rero ni muzabana abantu bose babaye hano muri Amerika ngo mumve ngo babayeho ubuzima muri luxury ngo babayeho neza ntabwo ariko abantu bose babayeho neza utazagenda ukagurisha imirima y'iwanyu n'ibikoni n'ibiki byose n'amazu n'ubutaka bagusizeho karya abana muvukana ngo ugiye kujya muri Amerika akazi kawe uzasanga ibyo wibwiraga atari byo uri kubona wenda babona hari n'abantu babayeho neza bari mu Rwanda cyangwa muri Uganda cyangwa Burundi ushobora kuba uriho ubayeho neza utari mu mahanga uskora abantu baturusha kubaho neza bro bagenda muri zino za verite za nyunyo babaye ubuzima bwa nyunyo bamwe kadasira nyunyo n'ibiki akabasanga rushumuntu muri Amerika ikamabwira ibanga ryo muri Amerika mutazi usanga ibintu byose ari deni ku deni baragushuka bakaguhiye inguzanyo ya bills credit card bro ibintu byose kasanga imodoka yifashe credit ukagenda usaza ukishyura imodoka cyangwa ukagenda usaza ukishyura inzu ibintu byose ari credit nugira imana ukabona umuntu cyangwa ukabona amafaranga saving ukigura inzu yawe cash cyangwa ukagura imodoka yawe cash atari no bya down payment so uzashima imana
kuko ntabwo ari bose buri munyarwanda cyangwa tuve no kunyarwanda cyangwa umurundi cyangwa umunyamahanga mu kindi gihugu ugera n'akaba successful ukagira ibyo byose kereka iyo waje ufite business yawe ufite company yawe ariko sura cyawe simple individu ngo acuruzaga boutique ngo none uraza ngo ucuruze boutique muri Amerika uzazahirwa nande se ku bintu byose bari supermarket big one kumugoma gufunguka abantu niuka babiki ngo ngiburayi ngibiki kangire mbasezere Eric none suzi ko twirirwa kwere oh my god wazaritse nanjye nkazaza kuri fiance visa kirenga se ashaka kuza kuri fiance visa kuri ngewe ntego ko man ndagowe ko no kuri Eric ariko umuntu wese udafite job barayimuhato harabitirwa n'ahantu udafite na state tuyemo bidafite akazi n'igihe hari abantu bafite bashakira abantu akazi kakabona washaka kujya no kwiga bakaguhinguzanya ukiga warangiza ukazakora wishyura niba baragurishije 30 byo kurangira 30 by'idolari kugira ngo wigishe cyangwa 45 kugira ngo ishuri rangize ayo mafaranga yose bazayafata bazagira uzagenda wishyura nk'ijana ku kwezi cyangwa 100 ku kwezi cyangwa 300 ku kwezi pako yamazemo wayakwata ku mushahara wawe ariko kubona akazi biragoye se biterwa na state ubaye mbabariro mbwire Google ngo do you know Hubert nango bakuzi Hubert Serge kangiye tujye kuyibaza okay Google do you know Hubert Serge? On the website fandom.com they say at the start of the game he is 20 years old. Do you want a little more context? No. Nango bakuzi washyano barakumenya gute se kutari umuhanzi iyo dia byanze ko nkugurira bando cyangwa badge Eric wanguriye miti yugo kuba aho kanuka nanjye nshaka kwisubirira mu Rwanda Amerika si paradizo ya ohereza agacupa amagambo yawe yanecaka kabisa Blaise kuwoje none lakini Zeimana zibintu agukoreye gira kuri Instagram yanjye urebe lakini Zeimana nkoreba iki se kandi man ubwo araje kigikire harabiza araje kigikire se noza kuze badge lakini Zeimana arabishigikire nabonye kuri Twitter ari gushyigikira nunza ari gukikigira Sadat nawe nzamumanukira ngese njya ninya mu nzira sinjyanye indiranye n'amavumbi kubivumba niba yamanukiye nanjye nzamumanukira ikibyimye kimeneke shaura uri urambonera ra Kasukuwe niba yamanukiye nanjye nzamumanukira je te jure lakini Zeimana kuri televiziyo Rwanda ngewe nta muntu ninya mu gihe nyiriho bro ndakubwira ugasigara wumiwe Google Eric wanguriye miti yukoko any Justin bit nashaka binse taza kubagurira later on anyway so nashaka ko mbere yuko dusoza cyangwa tugira ibindi bintu tuvuga hari ibindi twavuzeho mumbwire mu suggesting ibintu twavuze mbere yuko dusoza nshaka kureba kuri liste tunavuga kuri umwana uwo twemeye kuzagurira ihene ubundi Google aseka maze mu Rwanda nisanga mu Rwanda nisanga okay Google what time is it in Kigali? The time in Kigali, Rwanda is 2:40 a.m. 2:40 a.m. saa 9 tube turangije tuve live mu Rwanda uko bwije we burakeye nako okay so Eric nguze iya 500 weekend ikomerere neza ako mucuma wajya kwishungiriza washyano uguze miti ya 500 uguze page 500 ni dolari imwe ntiwayigura none ngo waguze 500 nonsense ese muco bite ndirimo zawe ziraho sisigwa barabuze kwizera pitiye yo kwizera amakuru yawe kwizera pitiye muhungu wanjye ntango uzapfa vejo nayinde kukuvuga dore mufite kuri liste ya liste ya kera dore kwizera pitiye muhungu wanjye rwose shasori ku byakubayeho disi byakubayeho narabimenye sori muhungu wanjye nta mugabo bitabaho kwizera muhungu wanjye pitiye all the way from France oya ntugatinde ku bantu Eric si byiza n'ukuri mubona zabageza ku kikwirirwa mu matiko ngo bavuze niba ariko kasukora cyabaho cyangwa ibijumba bimumereye nabi katakivuga usananga kivuga sinko byamugendekeye dusezere Richard Didere se nawe uri hano
duseze yo ako Didi nagukunda nkabura uko ngira ese uzagaruka Vegas ryari uzagira ugaruke Vegas turgeshe umuhungu wanjye Eric agacupa nacyo gura badge kubirimo kwa kugura badge ntabwo byakwanga kandi ahora yigura bireme Sam umuhungu wanjye bite umva mbwira ibijyanye na Miami ni heza naho harahenzemo ni ku mazi Eric ko utanyanditse ko ntabwo nzamivuga n'ibyo abananditse burya barabimenye covid yari inyishe man covid yari kwishe ni covid se nawe namenye ko warwaye covid but sorry ndivuga ku byama video washyano yawe yasohotse muri kwikora ibyo mwikoze ndaho nshaka kwivuga no kuri live washyano ibyo mwikoze byama video nayagezeho ngo ncuramye na Asha Olivier ako Asha Olivier yaburiye nawe ejo namuvuze nanga zapfa vuba mwikoze nabonye amavideo abakomana we nahise nsiba kugira ngo bitazasubira kusezo nisi byatembe ibintu byanyizeho banyereka abantu bazi ko nabazi ngubwo narumiwe harashyuha cyane sinagihe cy'ukonje cyabakira baje kuyigura byanze singira credit card ugomba kugira credit card debit card visa card master card American Express nyuma y'ibyabaye na covid yari inyishe papa Yesu no ndumva ibintu byaragufatanyije no kuvuga ngo byari byarabaye na covid ziramo sorry bantu komanda yo ndumva ibintu byaragufatanyije yo ako cyangwa uburaya mwabongo ngajya vuga ngo ngigira uburaya ariko ntabwo uburaya mugira bizaya bakora umva Omari nawe na ubyira nabyo n'umuhungu twashatse gufasha impamvu cyo twabivuze nzagaruka twongeye tubivugeho n'umuhungu wo muri Eastern Province mu Rwanda twashaka kumufasha muri 2020 ni byiza baby mwiza ndagukunda ndabizi ko nkunda Sam Gakira love you too baby ndagukunda man Umulisa thank you cyangwa food star ako Richard Didi wajyumba bare uri kiza wa muhungu thank you Dayton nabasinzi cyane Nyagatare Nyagatare ya mwana wa Eastern Province Nyagatare okay igihe cy'ubukonje kiraho ariko na harakonja ariko ntabwo harikonja cyane nyine ese Dada Cruz ushaka kwimukira muri state imwe muri ako se Dada Cruz kumeze nk'umwinzi uri Dada Cruz imwe wari ufite company y'aba model cyangwa nanga ari wowe Eric widusebye Dayton iratwika uko abantu ba Dayton bose bavuye haratwika cyauza mwaraje muransapotinga dahari huze igitaramo ninjye ari guest of honor ariko harakubise haruzura anyway so twashaka gufata umwana yitwa Omari cyangwa se ubyina nabyo Omari ndabyuka tujyanika ari November ku itariki 15/2020 umwana muri Eastern Province mu Rwanda ariko ho naje gusanga abantu bose biyanditse nta n'umwe wigeze mufasha hafashije abantu barindwi hari Kabayiza Wiri na Crobizroit na Kwizera Pitié na Gold Kelly na Bibi Kamana na Wamahoro na Janine 28 abandi bose nta kintu bakoze umva shiri nkukunda kubituzamenyana sho nta kibazo tuzamenyana so abandi bose mu bantu 60 bari biyanditse hatsho gutanga abantu barindwi gusa ariko nge uzandemira ryari Eric za ku blessinga nari buretse urengo katwane turangiza ikibazo cy'umwana twemereye kugurira amahene umwana yaje kuri live kambaye story ko byagenze umwana yaje kuri live none umwana akajya hora nka gutyo umuntu ashaka kunzaza hano nyine akamyasha wanzanye none umunsi umwe tumushyiraho nyine turamuganiriza bitewe byiza twerekana aba yarari hano muri Eastern Province banza za Nyagatare iyo ngiyo kuri hamwe na mama we hano bari baboroye ihene hano mu cyaro bafite n'umurima bicana ngo mu kirambi niyo hene kavura kari kamaze guhita so umwana turabona adusetse ahoraga dusetse hano cyane kuri live noneho nta turamwikundira nyine ubwo ngo abanga ishuri ryarahagaze kigiye ari muri guma mu rugo ya corona bimeze na anjye aravuga ati mfite ihene imwe ishuri ryarahagaze ko ya corona atari kumfashije aho kugira ngo ishene yanjye musure ku ishuri ukangura indi hene byamfasha nese ntabwo ushaka gusura ku ishuri ngo nta kibazo ngo nshaka gusura yo kano kanya ndabata okay ati si hene ngiye gura nemere urumva ngiye sinjya niyemera ngo nemere umuntu byamirenge